Nizere ko muryohewe n'ubuzima kuri uyu wa gatandatu w'icyumweru wa tariki 5 z'ukwezi kwa 7, umwaka wa 2025. Nitwa Tuyishime Gilbert, mbazaniye icyo bise breaking news, za zindi za ndani. Ngewe muri iyi minsi ndi kumanura icyo bise imiriro gusa, fire, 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 fire. Ewa, ni ya miriro ya yindi ibombarika. Kugira ngo dukomeze, kuko waramaze gukora subscribe kuri Fire Sport TV, hanyuma waramaze kuyikora like, nk'uko utarakanda like, ibitekerezo byawe terekaho. Ngiye kukubwira ibibaye muri CAF aka kanya, kano kanya muri iki kiganiro, muri uyu mugoroba, muri iri joro ryo kuwa gatandatu. Wenda ushobora kukibona ejo ku cyumweru, cyangwa se ukakibona no kuwa mbere n'undi munsi. Ngiye iki kiganiro gikoze mu ijoro ryo kuwa gatandatu. CAF igize itya ifata amakipe arimo Rayon Sport, irayabwira ngo nimwicare museke, nimwicare mutete, mumwenyure, nyuma ya miliyoni 100 za Muvunyi. Naraye mbabwiye ahangaha, abantu batazi ibintu biri kubera muri Rayon Sport bari kwicara bakavuga ngo none ngo biragenda bite, ngo mana yanjye ngiki, nta habari bafite. Rayon Sport si yayindi, ibintu byahindutse. Ngiye kubabwira ibibaye muri CAF muri iri joro, hanyuma mbivemo turajya ku bakinnyi Rayon Sport Murera irerekana ku munsi w'ejo ku cyumweru. Abo ni bande? Babiri ndabafite kuri uru rutonde ahanga. Ejo, bitarenze ejo, baraza kuba barabasinye. Ku wa mbere mfite abandi babiri bararara nabo basinywa, ni abakinnyi bane. Imyitozo karundura ku munsi wo kwa mbere nibwo izaba itangiye. Ejo nahoze mbabwira ngo ngewe ibiri kuba, ibiri kubera mu Nzove byose, ntabwo imyitozo iratangira, nibwo noneho igiye gutangira. Ariko se murahari cyangwa ntabwo muhari? Ngabareyo muri hehe? Namwe uti turi hano, ati turi hano. Muri hehe se mwamfura mwe? Iyo mbibutse ndabakumbura. Bambwiye ko mwagiye, ubu se noneho ntimuragaruka? Heheya, ibintu birakomeye cyane. Iyo ngiyo yitwa Murera. Ubwo izo nkubwiye ni ingingo z'ingenzi, ariko tugiye kujya muri détails, icyo bise details, akantu ku kandi, akantu ku kandi, ingingo ku yindi. Icara uryoherwe, utengamare. Ariko mbere ya byose kora subscribe, ibitekerezo byawe uterekemo hasi, ndagenda mbisoma. Yewe n'ibyo mwaraye muduhaye kuri transfer nabahaye ndabicamo mbisome muri iki kiganiro. Munyemerere duhere muri CAF, wenda transfer tuze kuzikuza. Amakipe azitabira imikino ya CAF, ubwo harimo Rayon Sport muri CAF Confederation Cup mu cyiciro cya mbere. CAF imaze kwanzura ko aya ma ekipe azahabwa 100,000 kuri buri kipe by'amafaranga y'amadolari. Izi ni miliyoni zisaga 100 na z'amanyarwanda. Aya mafaranga avuye ku 45,000, oya da, ku 50,000. Ubwo nuvuga ko Rayon Sport yo ubwayo ifite 100,000 ifite miliyoni 145 igiye guhabwa na CAF. None se mukavuga ngo ikibazo cy'abakinnyi kiraza kuva he? Rayon Sport ifite miliyoni 145 aka kanya mbabwire zivuye muri CAF. Uwitwa Dr Patrice Motsepe, perezida w'impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika, aravuze ngo aya ma ekipe, ama ekipe ya rubanda, ama ekipe y'abafana, mureke tuyasetse. Iyi si inkuru isekeje. CAF iricaye iravuga ngo mureke tugire gute, dutange amafaranga ku makipe y'amaklebe. Biteganijwe ko preliminary round izatangira hagati ya tariki 19 na tariki 21, wazaba ari umukino ubanza, z'ukwezi kwa cyenda. Hanyuma umukino wo kwishyura ube hagati ya tariki 26 na 28 nazo z'ukwezi kwa cyenda. Birumvikana ko. Niba CAF yifata ikaguha miliyoni 145, ubu tayari muri Rayon Sport gutya ifaranga rirapakiye. Hagiye kuzaho izi 140 na zingahe, 100 za Muvunyi, ziraba zibaye magana angahe? 200. Ntabwo harabura abandi bakusanya zuzure 300. Skol itarashyiraho 400, ayo mafaranga yose araza kujya ku isoko, ajya kugura abakinnyi. Ubu ngubu ngewe nahita mvuga ngo ikibazo cy'ubukungu n'ubushobozi byari bimaze iminsi muri ekipa ya Rayon Sport kigeze aho bita kuri omega. Abakinnyi bari kwibaza ukuntu baraza gutangira imyitozo batarahabwa amafaranga yabo, Rayon Sport itarabakora mu ntoki. I think ko, ndatekereza ko igisubizo kirabonetse, ariko umuyobozi witwa Dr Patrice Motsepe, rwose uyu mugabo akwiye kuyobora. Ejo bundi umupira w'amaguru w'abari n'abategarugori yongereyemo amafaranga, ndabireba ndavuga ngo niba ari uku bigenze mu bagore, n'abagabo ni ikibazo cy'igihe gusa. Ni nako bigenze, dore rwose mu bagabo bahise bari kure. Kandi ubwo ibi ngibi nkubwira ntabwo ari kuri Murera gusa, ntabwo ari kuri Murera gusa, ahubwo ekipe yose yitabiriye imikino ya participé iraza kubona 100,000, miliyoni hafi 145 z'amafaranga y'u Rwanda. Rayon Sport yemwe, kumwe bavuga ngo ni ikipe y'Imana, aho bikomeye iratabarwa. Impamvu aya mafaranga ashyirwaho rero ni iki? Ni ukugira ngo ekipe mu myiteguro yitegura, yitegure igure abakinnyi bakomeye, igure intwaro zikomeye zishobora kuzayifasha muri iyo mikino, kuko baravuga ngo ekipe ishobora guhura n'ibibazo bya crisis, igahura n'ikibazo cy'ubukene, ikajya gutangira imikino nta mafaranga ifite mu kigega, ugasanga irastrugglinze. CAF imena muri Rayon Sport, imennyemo ikipe ifaranga. None kugira ngo miliyoni, ubu ngubu Rayon Sport yabaraga hafi miliyoni 60 na zingahe? Yabaraga miliyoni 70 na zishobora kuva muri CAF. None aka kanya tuvugana izo miliyoni bazikubye kabiri muri Murera. Noneho nkaho bidahagije, buri ikindi mwamenye, ekipe uko irenze round, ekipe uko irenze round bayihereza 200,000. Uko urenze round baguha 200,000. Buriya mutaza kuza kumva aba Paul Muvunyi n'abandi baraza kuza kurekura icyiswe ipinda, ni uko babizi neza ko Rayon Sport aho iri kugana ni heza. Imikino nyafurika niramuka iremye iri soko neza, mu mboni zanjye uko mbibona, ndabona ari sawa, ikazagera ku mugabane wa Afurika igakubita udukipe igahonyora. Rayon Sport ishobora kuzakorera byibura, iramutse irenze round ebyiri, urumva Rayon Sport yaba iri muri miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda. Yateremuka agati kibeshya agati kagera mu matsinda, Rayon Sport iraza kuba iri muri miliyari mbere y'uko saison itangira cyangwa se mu ntangiriro za saison. Ubwo birumvikana ko ikibazo cyo kuvuga ngo Rayon Sport ngo yagize ibibazo ngo byo guhemba, ngo sinzi ngo icyo kirakwisha amaneno. Niyo mpamvu abayobozi ba Rayon Sport, amafaranga murayabonye. Hari abakinnyi wenda mwari muri gutekereza mugabo batese izi miliyoni 100 za Muvunyi ziragura abakinnyi batatu gusa, mugahura na birantega. Noneho aya mafaranga mugiye kuyaparticipa, nimushake aza akemura ibibazo by'abakinnyi batahembwe ku gihe bahembwe, akemura ibibazo by'abakozi ba Rayon Sport batahembwe ku gihe bahembwe. Nimurangiza muvuge ngo asigaye yandi agiye gusinyisha izindi nkuba ebyiri z'abakinnyi baza biyongera ku zindi nkuba enye ngiye kubabwira aha ngaha. Rayon Sport iraza kuba ari ikipe idanangiye gutya, idanangiye. Erega buriya reka mbabwire, niba waratwawe igikombe na APR, iyo kipe yagutwaye igikombe ikaba iri kongeramo abandi bakinnyi bakomeye, urumva ko ntabwo ifite gahunda yo kudohoka ku gikombe, ifite gahunda yo gukomeza gupambana.